Igice cya mbere twakirangije uyu mukobwa Chidera amaze guhururiza uyu musore Soma, ubwo wa musore Atlas yari yatumije abasore bagenzi be ngo bamukubite cyangwa se bamunyuzure, bakeka ko uyu musore Soma ari we utangaza amabanga ye na ba bakobwa bagendana Clara ndetse na Jasmine. Bari batandukanye ahangaha, amaze kumubwira ati reka ibintu byo kuba wenda hari udupapuro usanga mu gikapu cyawe ntabwo ari big deal, tubigumisha hagati yacu yanjye nawe, ntazagira umuntu uzigera bimenya. Uyu mukobwa Chidera acaho aragenda, ndetse mu gihe cyakurikiyeho ahangaha mu ishuri, abanyeshuri bari mu ishuri bisanzwe, wa mwarimu Emmanuel nuko nguko yinjiye, bamusuhuza bavuga bati umunsi mwiza Emmanuel. Ati umunsi mwiza. Ati amakuru arimo kutugeraho nuko bamwe muri mwebwe bagerageje cyangwa se bapanze umupango wo kugira ngo bahohotere umunyeshuri mugenzi wanyu. Abanyeshuri baratungurwa cyane. Ati kandi uwo munyeshuri nta wundi ni Somadina. Baratungurwa. Ati noneho kandi Imana ihereza umugisha umunyeshuri umaze igihe kinini arimo gutabara iki kigo cyacu, kubera ko yatanze amakuru, none inzego z'iki kigo zikaba zafashe umwanzuro w'uko abanyeshuri uko ari batatu bafashwe bashaka guhohotera Somadina birukanwa ahangaha muri iki kigo cyacu. Ati yego rwose niko bimeze, abo banyeshuri ntabwo bazigera bongera kugaruka ahangaha muri iki kigo, cyakora ikintu bazemererwa ni kimwe gusa, ni ukugaruka baje kwandika ikizamini cya nyuma cyangwa se baje gukora ikizamini gisoza aya mashuri. Ati kandi ibingibi byabaye no kugira ngo bemererwe, byabaye kubera ko uyu nguyu wahohotewe yabatakambiye avuga ngo reka tubababarire, kugira ngo byibura mwese uko muri ahangaha bibabere isomo ko iki kigo kitajya kihanganira ibintu bya violence cyangwa se ubuntu bw'indiscipline, mbese nta kinyabupfura abanyeshuri bagira. Ati uko nguko niko bimeze, bityo rero nimusubire mu masomo yanyu mwitegure ikizamini kigiye kuza. Ubwo bivuze ko wa musore Atlas n'aba bagenzi be batatu bamaze kwirukanwa. Uyu mukobwa Jasmine amaze kubyumva yarisuganije, ahaguruka agiye kureba Somadina. Hayi Soma, hayi. Atase umeze neza, amwishinzaho niko babyita. Ati reba, ati umbabarire cyane ku byakubayeho, sine gute abantu bashobora kuba gutya, abantu batagira umutima koko. Ati iki ni igikorwa kibi cyane, kiri ugly rwose. Ati wihangane rwose. Ati ushobora kuza ukaba uri kuba iwacu aho dutuye, azi ko nyine ari umuntu uri aho ngaho gusa, kuko ndibuze kubwira mama wanjye nyine ibyabaye, hanyuma barimo kukwitaho mu rugo n'abakozi bacu. None se urumva ibyo bintu ntago nese si sawa? Arakaga kubwa kwa kundi abantu baba biyumva. Hari abantu biyumva ku buryo bumva ko ikintu icyo ari cyo cyose bashatse nyine cyaba kikagenda mu nzira zabo. Umusore muca amazi, uyu nguyu nawe amureba areba n'abandi banyeshuri, akongera akareba n'uyu mukobwa Chidera we yibereye mu byo arimo gukora, akaruhutsa umutima avuga ati shandongeye ndayacitse nanone. Bubaye ubugira kenshi. Uyu nguyu banza igisebo yarakimenyereye cyane, kaje kwicara ahangaha gasebye cyane, kicara hamwe na Clara, ndetse we na Clara bitegereza uyu mukobwa Chidera we nta n'ikintu abaye, nta nubwo azi n'ibijya mbere, yibereyeho mu mahoro, kwa kundi ishyari riba ryinshi cyane. Mu gihe cyakurikiyeho uyu mukobwa Chidera yatashye mu rugo avuga ati mama, ati urisanga cyane mukobwa wanjye, ati urisanga cyane. Uwo mukobwa avuga ati nese nukubera iki uri mu rugo hakiri kare, nese ibintu byose bimeze neza ku kazi? Uyavuga ati ibintu byose biratunganye ku kazi. Ati nagarutse ahangaha kugira ngo ngutekere ibiryo uri buryo uyu munsi ndetse n'ibyo uzarya ejo, kubera ko muri iri joro ndibuze kurara ako kazi aho ngakorera. Umukobwa avuga ati oke ntaribi rwose. Aragenda atora agatebe arakazana kugira ngo agatere hamwe na mama, barimo kuganira. Amwitegereza ati nase mama, ati yego. Ati nase waretse nkaza kugukurikira mu kazi, noneho akaba ariho nzaturuka ejo ngiye ku ishuri rero. Uyu mugore ahita atangira kwivugisha mu mutima, ati uyu mwana wanjye byamushenjagura umutima aramutse amenye ko nkora nk'umukozi wo mu rugo kuri Palace nyine cyangwa se ku ibwami. Ati rwose ntabwo nshobora kumubwira ko ariho nkora aka kanya cyangwa se nkora aka kazi, kuko nanone biri buze gutuma yumva ameze nk'ucitse amazi cyane, kuko inshuro ya nyuma
amenya ko nakuburaga mu kigo cy'amashuri cya primaire ariko kazi nkora byaramwangirije cyane, ndetse uburyo yabyiyumvisemo byaramubabaje cyane, kwa kundi umwana aba yifuza ko nyine umubyeyi we yaba akora akazi ka danje. Uyavuga ati yego rwose mwana wanjye ushobora kunkurikira, ariko nanone ugomba kwiga, urabizi ko ikintu cya mbere ugomba gukora ari ukwiga. Rero nurangiza gukora ikizamini cyawe rwose nta kibazo uzamperekeza tujye tujyana ku kazi. Umwana avuga ati oke, ndagukunda mama cyane. Ati nanjye ndagukunda kamareka kandi. Ati rwose kandi ndagushimira cyane kubyo unkorera. Ndagushimiye. Ati navomye amazi, ntiwirirwe ujya kuruha kuko amazi namaze kuyavoma cyane, ntugire ikibazo. Mbese baganira n'ibyo mu rugo. Rero ibyo byarabaye sasa ahangaha mu rugo bigaragara ko ari ibwami. Wa musore Somadina arahangaha arimo kurira cyane. Ati ndagukumbuye cyane mama. Bigaragara ko uyu musore mama we apfuye vuba nyine bidatinze. Ati uko nguko ntabwo ariko nari narateganije kubaho ubuzima bwanjye udahari mama, ndetse ni ku munsi wari ukurikiyeho cyangwa se mu ijoro rikurikiyeho, kuko uyu mubyeyi yahise aza ahangaha muri iki cyumba yitegereza uyu musore Soma arimo kurira cyane. Yaje amwegera ndetse uyu mubyeyi amwicara iruhande amwitegereza cyane avuga ati Somadina, ati urimo kurira. Umusore avuga ati nukubera iki winjiye mu cyumba cyanjye udakomanze. Uyu mubyeyi aruhutse umutima avuga ati wihangane kuko banakwinjiriye mu cyumba. Ati ngewe nagumye ahangaha kubera ko nifuzaga kukubona. Ese nukubera iki urimo kurira wa mwana we? Umusore avuga ati oya ntabwo ndimo kurira nyine nuko ndi gukorora. Uyavuga ati ndi umubyeyi nanjye, ndetse ndi umubyeyi ukuze cyane ku buryo nyine tundi mu cyiciro cya mama wawe. Ati iyo umwana afite uburibwe ndabibona. Uyu musore avuga ati ariko ntabwo uri mama wanjye. Uyu nguyu yamukozeho avuga ati wa musore we uri umusore uri handsome, nyine uri umusore mwiza, ndetse nta nubwo wagakwiriye ubundi kuba uri mu gice cy'iyi si hano urimo nonaha, cyangwa se ukubayeho muri iyi minsi nyine nk'umuntu mwiza. Ati reba ukuntu uri umwana mwiza n'uburyo ibintu n'uruhu rwiza. Ndetse nanone afata ahangaha yitegereza ifoto ye. Ati uyu mubyeyi yari igikara cyiza cyane. Ati rwose nta gushidikanya natire yawe yo kuba uri umusore uri handsome biragaragara ko ariho wayikuye. Yitegereza ifoto ya mama we. Ati mama wawe rwose ni icyuki cyangwa se yari beautiful nyine, rekeraho ngaho kurira wa musore we. Umusore avuga ati ngiye nkumbuye mama, ndamukumbuye cyane. Ati uburwayi bwatwaye mama wanjye buramuntwara, none aka kanya ndimo kwiyumvamo nk'umuntu utuzuye, incomplete nyine, abayeho nk'igice. Uyu mubyeyi ati none se iyo niyo mpamvu umaze igihe kinini utarimo kuba uri kumwe na papa wawe muganire musangire? Ati Somadina, papa wawe nubwo ahangaha mubanye ariko nawe aramukumbuye cyane, ariko nawe akagukumbura. Niba ukumbuye mama wawe 50% n'uriya mugabo nawe niko biba bimeze, nawe abamukumbuye. Bityo hanagura ayo marira rwose musore. Ati kandi uhaguruke byibura kugira ngo ugerageze kurya. Uyu nguyu nyine inshingano ze azikora nk'umukozi wahanga ariko nk'umuntu w'umubyeyi nyine. Uyu mugore yarabibonye ko Somadina yiga ku kigo uriya mwana we Kidera yigaho, ariko uyu musore ntabwo azi ko uyu mugore ari mama wa Kidera. Amubwira ati urakoze cyane. Uyavuga ati hanyuma se ku ishuri bimeze bite? Umusore atangira kurwa ati nyine ku ishuri biraho nyine tu ni ibintu n'ama stress arimo menshi, ariko umusore aramuturisha. Ndetse abangaba batangira no kuganira, umubyeyi anaseka amwumvisha uburyo nyine agomba gutuza, ndetse amubwira ko atigeze anamwibwira. Amubwira ati ngiye amazina yanjye nitwa Mrs. Eke, ndetse buri munsi nyine akaba ari ngiye gukora amasoko ahangaha muri uru rugo, kuko nari maze igihe kinini cyane nifuza kukubona cyangwa se mbonana nawe tuganire. Aka kanya ndishimye cyane. Bityo rero sani cyangwa se mwana wanjye haguruka nurangiza ujye gufata ibyo kurya. Uyu musore nawe avuga ati oke nta kibazo rwose. Ati none se uraje? Ati yego ngiye kuza duhurire hariya hasi cyangwa se muri sale amanje. Umubyeyi aramuturisha, ndetse mu gihe cyakurikiyeho umubyeyi w'umugabo avuga ati rwose ngiye ndishimye cyane kukubura ahangaha, uri kumwe nanjye tukaba tugiye gusangira. Uyu mugore nawe arimo kubaseriva ahangaha. Ati oya ndi hano rwose nta kibazo papa. Uyu musore avuga ati ariko papa ntabwo nari nzi ko hashize igihe kinini tudasangira cyangwa se gusangira ari ibintu bya danje. Uyu mugabo avuga ati ni igihe kinini cyane ndetse kandi ndishimye cyane wa musore we. Uyu mugore amaze kubaseriva
amusariva avuga ati Your Majesty, ubwo rero nanjye ndi bube ndi mu gikoni ubwo muryoherwa. Umusore atavuga ati oya ntabwo ariko bimeze, ati njyewe ugomba kuza tugasangira ahangaha. Yamuganirije ati ugomba kuza tugasangira hano. Umubyeyi aratungurwa cyane avuga ati oya ibyo ntabwo byaba ari so. Ati oya ari umugabo, niba abivuze ngo dusangire ubwino utwiyo nta byadanje mubyeyi. Uyu mubyeyi aramwenyura ati urakoze cyane Your Majesty, ati icyo ni icyubahiro gikomeye cyane cyadanje, bityo reka ngende njye kuzana isahani yanjye rwose. Umubyeyi batangira kumwishimira. Umusore aravuze ati turakoze cyane, ahubwo niba ugiye kuza. Umusore aba ari nawe umushimira, ubwo ni igikomangoma, aba ari nawe ushimira uyu mubyeyi ati niba ugiye kuza urakoze cyane. Bano basigara bamwenyura ati urabizi maze igihe kinini cyane ndimo kugerageza gushaka kugira uko nkubwira ku bijyanye n'uyu mukozi wacu, ariko ntabwo usigaye uvuga menshi muri iyi minsi birenze interuro 3 zonyine. Uyu musore aramusubiza ati papa njye nishimiye kuko buriya mugore twanahuye mbere yuko unamumbwira, ahubwo biranshimishije cyane kubera ko iyo uza kumumbwira mbere nari gukeka cyangwa se nashoboraga gukeka ko wagira ngo urimo kumunzirikaho nyine tu nkuko buri gihe iteka ryose nyine uhora ubikora. Aramurasa cyane bigaragara ko uyu mubyeyi amubwiye ati kora ibi ngibi. Araseka avuga ati reka turye, ndetse ibyo byaranabaye. Mu gihe cyakurikiye uyu mubyeyi arimo gutegura ahangaha, arimo kumwenyura ndetse bigaragara ko ari mu gitondo. Uyu musore nuko yaje avuga ati igitondo cyiza, ati igitondo cyiza Prince, ati ibya mu gitondo birateguye. Umusore avuga ati oya ati njye ntabwo nshaka gufata ibya mu gitondo kuko nkeneye kugera ku ishuri. Uyu avuga ati oya njye nabyutse kare cyane kugira ngo ngutegurire ibi bya mu gitondo, ariko niba uvuze ngo ntabwo uri buze kubirya, imbaraga zanjye zose nakurishije ziraba zipfuye ubusa kandi nabyutse nyine ari byo mbyukiye. Uyu musore aramwenyura avuga ati nase urimo kugerageza kumanipira kugira ngo ndye ibiryo byawe kuko basanzwe bazi ko atarya, mbese urimo kunshyiraho akantu kugira ngo mbashe kurya. Oya avuga ati oya ntabwo nase ibyo bya manipulation urimo kuvuga ni ibiki. Oya ati manipulation buriya ni ikibi cyangwa se ni ibya sekibi, njye ndi umubyeyi ntabwo nshobora kukumanipira ndetse ndimo kugira ngo urye nyine. Umusore aramwenyura, buriya umuntu nyine tubuze umubyeyi vuba akabona umuntu urimo kumwitaho. Atake nta kibazo, ati njyewe mfite isaha imwe gusa kugira ngo mbe ngeze ku ishuri, ubwo rero ngiye kurya akantu kanzinya, ngiye kurumaho kanzinya cyane. Kurumaho. Umubyeyi avuga ati oya ntabwo uri burumeho, ugomba kurya byinshi, ikirenze n'ibyo ngibyo bino byose natetse ugomba kubirya. Amwenyura. Uyu musore aramumwenyuza, agahinda kari karamwishe, ndetse uyu musore yegera ngo avuga ati ewane reka nze ndyaho. Umubyeyi avuga ati nanjye ndiwe nishimye cyane ndimo kukubona ahangaha urimo kurya kuri ibi biryo, ndetse uyu musore avuga ati ewane mperehese arisuganya. Hano ku ruhande umwami aba ari ahangaha ni mu bwami bwe. Uyu mugore yaturutse ahangaha bigaragara ko amasaha yo gutaha yarageze. Ati Your Majesty, ati aka kanya ni ngombwa ngo mbe ntashye cyangwa se igihe kirageze. Ati urabeho. Uyavuga ati Mrs. Eke ari umwami. Ati yego mwami ndakumva. Ubwo ni umwami nyine wa clan yabo ahangaha baba batuye. None se wabikoze gute? Ariko amubaza. Uyu ngo avuga ati nyine rero mwami rero nkubwije ukuri ugomba kwibuka ko nanjye ndi umubyeyi imbere yuko mba umukozi wahangaha mu rugo. Ati ikintu uriya musore cyonyine akeneye ni ishusho y'umubyeyi imbere ye kugira ngo igende nyine imuzana imukura muri kano gahinda arimo, cyangwa abivuze nkaho ngo igikonoshwa arimo nyine cy'agahinda. Noneho ibyo ngibyo nibyo nyine ndimwo gukora tu, nta kindi ndimwo gukora. Umwami araseka cyane. Ati ngewe rwose naryamye neza muri iri joro. Naryamye ijoro rinini cyane nyuma yuko mama wuriya mwana apfuye, ndetse na nyuma yuko byakunze tukaba twasangiye. Ati urabizi, ati kubyuka muri iki gitondo nkabona uriya musore arimo kurya ibya mu gitondo ari no kumwenyura. Ni ibintu byadanje cyangwa se n'ibyiyumviro byadanje. Urakoze cyane. Uyavuga ati oya mwami, none se ko ari nge wakabaye mbashimira kubera ko murimo kumpereza amahirwe ndetse kandi nanone mukananyizera. Ati murakoze cyane mwami, ndetse nanone ndongenda bashimiye kuko amafaranga nayabonye ya mafaranga yanjye. Ati oya ntugire ikibazo. Ati mwami, ati kandi ubwami bwe buragahoraho iteka cyangwa se burakabaho buri smooth cyane. Ati tuzongere tubona nejo. Ati tuzongere tubona nejo. Umugore arataha, ibintu byose amaze kubigira neza hano mu rugo. Uyu ngo yavuga ati byibura umwana wanjye agiye gusohoka ahangaha. Ati reka nizere ko umukobwa yagiye gushaka ku ishuri byibura yagakwiye kuba yaramubonye, ndetse kandi ibyo nibiramuka bibaye
bikomeye, ibyishimo n'umunezero nibyo bizabira ahangaha hafi. Ako kanya umwami nyine bamuzaniye n'akantu ko mwami akirunywe, bamuzanira n'akantu kugira ngo abe yinywera nyine nk'umwami. Ibyo byarabaye. Sasa ahangaha ku ishuri wa mukobwa Kidera yibereye ahangaha ku ishuri mu mahoro cyane. Igikomangoma nuko nguko cyaje kivuga ati hey, umukobwa amera nk'uwikanze ati toza wana ni njyewe. Uyavuga ati nase uri gukora iki ahangaha? Ndakwinginze jya kure yanjye, ntabwo nifuza ibibazo. Uyavuga ati nase ushatse kuvuga ko njyewe ndi umuntu w'umunyabibazo cyangwa se uteza ibibazo ari umusore? Uyavuga ati ntabwo mbizi. Uyu mukobwa nyine afite urwikekwe rw'uko adashaka kugongana na Jasmine. Uyavuga ati urabizi ngenda cyari shock ditu ndacyatunguwe cyane kuko ba ari wowe. Bya bindi nyine by'udupapuro ngo uyu mukobwa akunda gushyira mu gikapu cy'uyu musore. Uyavuga ati ariko ibyo twabivuganyeho, none se no kubera icyo ubigaruye nonaha afite n'amasoni menshi. Uyavuga ati mbese muri make n'izina ryanjye ushobora kurivuga? Nyine ravuze ngo twabivuganyeho Somadina. Ati ibyo bintu bivugitse neza cyane kumpamagara izina. Uyu musore sinzi ikintu ashaka kuri uyu mukobwa. Uyu mukobwa avuga ati niga muri SS3B, none se no kubera iki izina ryawe naba ntarizi nyine? Ese no kubera iki urimo kumwenyura wa musore we? Ni bike urimo kumwenyura? Uyu ngo yavuga ati urimo kugerageza cyane kabisa kugira ngo umwenyuze cyangwa se utume mwenyura, kandi ni byiza cyane. Barimo kuganira, Jasmine yaturutse hariya hirya ati ati watabaye ubuzima bwanjye ari umusore, ati kandi ndagushimiye cyane. Yavuga ati ya niko bimeze. Ati rero kuba wanshimiye wabikoze, aka kanya ngaho genda kuko aka kanya barimo kutureba. Umukobwa afite urwikekwe kuno kugiye kuza asubira inyuma, ariko buretse gato kaba gafite ishyari ryinshi cyane ni ka Jasmine. Ati none se uriya mukobwa kuko arimo kutureba ngiye bifitanye isano nanjye gute? Ati ngewe ndahanga kugira ngo ngire request ngusaba cyangwa se ngira akantu ngusaba. Umukobwa avuga ati icyo kintu ushaka kunsaba ni igiki? Uyavuga ati ugiye cyangwa se ndimo kugusaba ngo ube inshuti yanjye, cyangwa se nze kubwira ikigo cyose iya ntwari yatanze amakuru ikantabara inanyandikira n'udupapuro nze kuyivuga. Rero umukobwa ahita yikanga cyane ati yego rwose. Barebana amureba, umukobwa arikanga cyane ahita acaho aragenda avuga ati wa musore we nibiki bw'ibyo nibiki? Umusore ari gusaba ubushuti, uyu musore bari kumwirukaho, none nawe yabonye uwo ari gutangira kwirukaho. Ujye ndebera bura isi irazunguruka cyane. Ati nese uranshakaho iki? Yaje amukurikiye ahangaha, nese urimo kunshyiraho ibikangisho kugira ngo mbe inshuti nawe? Umusore avuga ati kamane rarwara urwenya nari ndimo gutera. Ati ngiye nshaka ko uba inshuti yanjye bisanzwe nta byadanje. Umukobwa arebye ku ruhande ati reba uriya mukobwa, ubwo ni Jasmine. Ati uriya mukobwa aragukunda byadanje, ndetse nanone kuba inshuti n'undi muntu wundi utari we ni ibibazo bikomeye cyane uwo muntu yaba agiyemo. Jasmine arimo kwitegereza byose. Umusore avuga ati nese urimo kugerageza kuvuga ko ntabwo ushobora kuba ngo inshuti yanjye kubera uriya mukobwa Jasmine? Uyavuga ati mama wanjye ntabwo yigeze anyohereza ku ishuri kugira ngo mbe inshuti n'abantu, cyane cyane no inshuti z'abakobwa. Umusore avuga ati okay, mbese wowe ufite mama wawe? Uri umunyamahirwe kuko mama wanjye njyewe ntabwo nkimufite. Umukobwa avuga ati nyine wihangane, ntabwo nari mbivuze nyine muri ubwo buryo bameze nkaho ndimo kwishongora. Ngiye icyo nari ndimo kugerageza kuvuga ni ukuvuga ko nyine mama wanjye atabikunda ndimo guhanginga out n'abasore, nibyo ngibyo. Uyavuga ati rwose ndimo kukureba. Ati urabizi noneho ntuzahanginge out nanjye, ahubwo ngwino unkingirwe cyangwa se nkurongore basi bibi byo ngibyo. Atari byo kwangota uyabate wate nanashatse kuvuga iki? Ati ushobora kuba urwaye wa musore we kuko nge nta nubwo nari nuzuza n'imyaka 18. Umusore araseka avuga ati urwo rwari urwenya. Ati kirenze nibyo ngibyo, nese ubundi ninde wigeze avuga ko ngo umuntu gukingirwa ukiri muto ngo ni ikibazo cyangwa se ngo umuntu abakoze ikosa? Ati icyo nshatse kuvuga buriya ni byiza cyane kurusha uko wagenda urimo kwitwara impande n'impande witwara nabi, byose ngo ni mu izina ryo kuvuga ngo ngutegereje ngo urukundo rwa nyarwo. Ibintu nk'ibyo ngibyo byarutwa mbese ugakingirwa niba waba ukiri muto kurusha uko wagenda ukora amabara n'ibiki byose ngo utegereje. Umukobwa araseka umukobwa bura nuko yabivuga aseka cyane. Ndakumva rwose, ndakumva. Barebana ati hanyuma se tubaye inshuti?
tubaye inshuti. Umukobwa aramureba amwitegereza, uyu musore yamubonye nk'iyobera rikomeye cyane. Tubaye se inshuti, ndakwiyamye dimbaho cyane. Umukobwa acaho aragenda. Uyu musore bigaragara ko wagira ngo ikintu yashakaga cyangwa se umukobwa yashakaga ari kumubona muri uyu nguyu, ariko ntabwo azi ko ari umukobwa w'umukozi wo mu rugo w'iwabo. Mu gihe cyakurikiyeho uyu mukobwa aturutse hano ku ruhande azaba Kidera amukurikiye, yatangiye kumwizirikaho. Uyu nguyu avuga ati ariko wa musore uzi ko nyine biri weird cyane, ni ibintu bitandukanye cyangwa utumvikana neza guhamagara izina ryanjye nyine tuwambaye icyo kintu cy'ikimaske kiyihishe isura yawe n'ibiki byose. Oya bate nase urashaka kubona isura yanjye? Umukobwa bate oya reka urakoze cyane da ntabwo mbishaka. Oya bate oke urabizi hari habuze gatoya kugira ngo mpagarike kuza ahangaha ku ishuri. Umukobwa avuga ati kubera iki se? Kubera ko hano hantu hafite irungu ryinshi cyane cyangwa se hateye irungu. Icyo nshatse kuvuga nyine ubuzima muri rusange buteye irungu. Oya avuga ati mbese muri make yakubera ko uzi ko ushobora gusaba ababyeyi bawe kuguhindurira ikigo igihe icyo ari cyo cyose ubishakiye. Uyu avuga ati kubera iki ubyiyumvishemo ko ari uko nguko bimeze gute se? Uyu mukobwa ati buriya mwebwe abana b'abakire hari ikintu kiba kibariho hari ukuntu muteye nyine bino bintu byo kwiyumva nkaho boldness nyine niko bivuze, kwiyumva mbese mukiyumva nk'abantu mukomeye muri aho ngaho. Umusore avuga ati ya rero ewane ibyo bintu uvuze nyine ntabwo ari ikosa cyangwa se niko bimeze. Buriya ako kantu kubwiyumve boldness cyangwa se kwiyukomezamo ukuntu ni igikorwa umuntu akora ku bushake bwe, kiri intentional nyine. Ariko nanone icyo gikorwa buriya ntabwo kiba gishingiye ku bukire cyangwa se imitungo abantu baba bafite cyangwa se status. Umukobwa avuga ati uri mukore, iyo ni intelligence cyane. Ati rwose ndimo kubibona impamvu iteka ryose mu ishuri uba uri uwa mbere cyangwa se uzana amanota menshi. Bano barayacata mu bintu by'imikino. Umusore bati urakoze cyane noneho urakoze. Ariko nanone aka kanya noneho ngiye gukora ibishoboka byose nsubira inyuma intambwe nk'ebyiri cyangwa se nkazinga kugira ngo nawe ntume urabagirana mu nko ukuntu. Kubera ko ari we umukurikira uyu mukobwa. Uyu musore avuze ati none ngiye gusubiraho inyuma kanzinya nawe mbese ugira utunota twa mbere. Ayavuga ati ibyo biri squid ari uyu mukobwa. Aka kanya nshaka kwigira mu rugo nkitahira. Umusore araseka cyane. Ati uyu musore amubwira ati rero ikibabaje nuko nyine hano uracyahafite amezi 3 rero. Ati ntugire guhangayika kwinshi kuko n'ubundi muri ayo mezi 3 tuzaba tunahabanye. Umusore yamwiziritseho tuzaba tunahabanye. Batahana barimo ko yacatana nase ko wavuze ngo hano haba hari boring cyane n'ibiki babiganiraho uko barimo kwitahira mu mahoro baganira. Kano niko kari kakurikiye ka Jasmine kaba gafite ishyari n'amushiya buraka bakumva bagatwaye umuntu. Kandi ntabwo ari uko nguko bigenda. Urukundo ntabwo barurwanira cyangwa se ngo bateze intambara. Ndetse mu gihe cyakurikiyeho uyu mukobwa Kidera yibereye muri karitsiye, yibereyeho mu mahoro arimo kwitahira cyane. Uyu mukobwa yagize ahangaha bya bintu twabonye ni inshuro ya gatatu tubonye uyu mukobwa bimeze gutya. Umukobwa birongera biramufata, ndetse uyu mukobwa mu kumufata noneho hari ibyo yabonye. Mama we twabonye amubwira ati buri ibyo ubona byose bifite igisobanuro umwana wanjye Kidera. Ntiyabonye cyangwa se ni vision yabonye z'abagabo babiri bari ahangaha barimo kurebana. Ati dukeneye kumukura mu nzira, ari abagabo babiri bari ahangaha. Uyu avuga ati hanyuma se tubikore gute rero? Ati Frederick njyewe rwose aka kanya ndimo guta umutwe cyane ndetse maze kurambirwa no gutegereza byose. Uyu avuga ati my brother nitudakora byihuse cyane bino bintu bishobora kugenda mu buryo butari ubwa nyabwo. Ati reka bino bintu tubikore hakiri kare izuba ritararenga. Uyu avuga ati uriya mugabo w'ikigoryi cyane, ni ikigoryi cyane. Ati staff y'iyi kingdom yacu cyangwa se ubuyobozi bw'iyi kingdom yacu igomba kuva muri uriya muryango uko byagenda kose kuko imaze kurenga imbago cyangwa se ibindi. Ese ibintu nibiki guhora ayoboye ari uyoboye cyane. Uyu nguyu avuga ati uriya muryango umaze kwigira nkaho ari we ufite mbese iyi kingdom yacu cyangwa se ubu bwami. Bamaze igihe kinini cyane barimo kuyobora igihe kinini cyane na mbere yuko sogokuruza wa sogokuru wanjye yarariho. Mbese ubuyobozi bumaze igihe kinini cyane muri uriya muryango. Ubwo ibi bintu uyu mukobwa arimo kubona ni umuryango w'uriya Somadina barimo kuvugaho na papa we. Ati yego, ati iriya ntambwe twateye y'imipango yose tumaze gukora nibyo rwose. Nubwo byadutwaye igihe kinini cyane ariko kuri iyi nshuro tugomba gukora noneho byihuse cyane.
uyu nguyu witwa Frederic avuga ati niko bimeze rwose, uri mukuri cyane, bino ni iby'uyu mukobwa abonye nyagasani, kubera ko uyu mukobwa asanzwe abona n'ibintu by'amavijeni, ntiyabigira n'impamvu areba impande n'impande ngo arebe niba nta muntu umubonye, ava ahangaha aragenda, ntiyabigira ibyadanje. Twarabibonye ko hari ibintu agenda abona, ndetse uyu mukobwa yaje ahangaha mu rugo yibereye mu turimo twe twa buri munsi. Umubyeyi nuko yaje avuga ati kamarika kanjye mami, ati nari ngukumbuye cyane. Bano nyine ni babona babibereyeho ubuzima bwo kumanaginga ariko urukundo barukundana. Ati ibintu byose rwose bimeze neza cyane, gusa mwana wanjye ujye wihangana kuko muri iyi minsi ibintu byose ntabwo bimaze igihe bimeze neza. Umwana uvuga ati oya mama bimeze neza cyane. Ati ahubwo reba uburyo urimo kumera neza cyane. Mama kuri kugenda ujya ku mico se? Ati nase ndi kujya ku mico bya nyabyo. Ati cyane rwose. Ati wasanga ariko ari akazi ndimwo gukora. Ati Imana ishimwe. Ati Imana ishimwe cyane kuko principal yaranyirukanye mu kera kigo cy'amashuri nakoragamwe amasuku. Ntabwo nzi niba cyangwa se sinzi uko byari kugenda kano kazi uko nari kuzakabona rero. Ti rwose amakwaga bati nase mama ubundi ukora iki? Mama ukora iki nakaye kazi ukora? Turabizi ko iyo nkubajije ibyo urimo gukora aka kanya ntabwo uba ushaka kugira icyo wavuga. Uyavuga ati pfa kuba gusa mama wawe arimo guprovidinga ahangaha mu rugo ibikenewe, ndetse kandi mwana wanjye ukaba umeze neza, ibyo ngibyo biba bihagije. Uyavuga ati mama ngemba nshaka kubimenya nyine tu kugira ngo basinze n'ahantu ukorera akazi kawe, byibura ngufashe no muri weekend ako kazi tuba turimo kugakorana nkuko twabikoraga nyine cyagiye handi muri cya kigo cy'amashuri. Uyavuga ati ta ku masomo yawe wakanawe. Nana urabizi ko amasomo n'ibizamini bigiye kuza biri kwihuta cyane. Uyavuga ati mama umubyeyi agiye kwigendera. Ati mama byongeye byabaye. Umubyeyi avuga ati ati my dear, ati ngewe ntabwo nshaka ko ujya mu byago bikomeye cyane, twebwe turi abakene ndetse nta n'umuntu ushobora kuza kuturwanirira. Reka bigende wa mwana we, reka bigende, ndetse nanone upfa kuba nta muntu urimo gupfa, reka bigende. Uyavuga ati mama nase biramutse oya nako ntunabyiteho. Ati nanjye nkeneye kuruhuka. Ati reka nigire kwiruhukira. Ati wake nta kibazo rwose, ibintu byo gukubura birekera aho ngaho, ni mu cyaro nyine no twanda arundaro abati ndabambika. Ati se twigendera ijya kuruhuka. Ati nyizera mwana wanjye, bano babayeho gutya nyine baniyishimiye nta bintu byadanje. Sasa ahangaha mu rugo k'uyu mukobwa Kidera, kano gakobwa ka Jasmine nuko nguko kaje rero, kazi wabo mu rugo, ndetse kageze ahangaha gahagarara ahangaha ku muryango karakomanga. Sinzi ibintu bizanye aka gakobwa iwabo w'uyu mukobwa Kidera. Ati nindi uri aho ngaho se? Ari umubyeyi, ndetse umubyeyi asafa igitegereza uyu mukobwa. Ati umunsi mwiza mukobwa, aka kaba kikirya cyane. Ati urisanga cyane. Ati nase amakuru yawe kareba nabi, kavuga kati ushobore kuba ari wowe mubyeyi wa kariya gakobwa kiba aba boyfriend babandi. Uyavuga ati I beg your pardon wa gakobwa we, cyangwa se ndakwinginze ibyo bintu urimo kuvuga. Uyavuga ati mu byubahiro byawe ma, hereza agasupa agakobwa kawe Kidera kamvire ku muhungu dukundana kuri boyfriend wanjye. Ati kubera ko uko nguko niko kaba kigendesha karimo kwiba ndetse bakanatahana umusore wanjye dukundana. Ati kandi aka kanya mvuze ibyo nagombaga kuvuga. Uyavuga ati oya, hanyuma se uwuhe Kidera urimo kuvuga? Ari umubyeyi. Nase Kidera wanjye wanyawe ni urimo kuvuga? Kano karuhutse umutima. Ati ngewe nzi umukobwa nareze, ndetse ntabwo cyangwa se ntasa nafitanye n'ibyo bintu umuvuzeho aka kanya. Ati Kidera ni umwana wanjye w'umukobwa, ndetse umwe rukumbi ikinege, ndetse ndanamuzi kurusha n'abandi bose buriya. Yego turi abakene rwose, nta muntu dufite wo kuturwanirira, ariko ndakwinginze reka iyi ibe inshuro ya nyuma yawe wa gakobwa we uzahangaho uje kuvuga ibyo bintu by'ubugambo nk'ubwo ku mukobwa wanjye. Urabona itandukaniro se ryo kurera hano? Mba naje no kubarabura, buriya hari uburyo ababyeyi babareramo. Nk'aka gakobwa ushobora gusanga mama wako atakavuganira nk'uku nguku. Mba naraje kubarabura. Ati turumvikana neza? Uyavuga ati ya wihangane mubyeyi we, koko muri abakene. Ya wihangane muri abakene. Rero muri abanyamahirwe. Ati rwose kukuba ninginze inshuti zanjye ngo ntizibe zazanye nanjye, iyo bitaba ibyo ngibyo
aka kanya byose biba bihindutse bikaba umukino utandukanye cyane ngo nkuko kuko inshuti zari kuze nyine zikabona ahangaha bakazajya gutamaza uriya mukobwa Kidera ku ishuri. Umubyeyi mureba nabi cyane ati iriya mbwa yawe genda uyirere neza, ndetse iriya mbwa y'ikigoryi cyangwa se kari agakobwa k'akagoryi, aka gakobwa katagira n'ikinyabupfura karimyoza cyane gacaho karagenda. Uyu mubyeyi byaramubabaje cyane kumva umukobwa bamuvugaho ibingibi kandi yaramureze neza. Uyu nguyu nuko yabyutse mu mahoro ntabwo azi ibyabaye yiruhutse ahangaha, mbese hari no mu gitondo urebe uburyo abantu bura inkorabusa zizinduka zikora ubusa, kari kabyutse ngo kaje kwiyama kandi umusore nta nubwo anagakunda. Uyu nguyu ahubwo batangiye no kumwirukaho ngo babe inshuti nawe awe niwe ubyanga. Uyu mubyeyi yinjiye ahangaha ari no kurira cyane biramubabaje. Ateretse kubera iki urimo kurirama? Uyu nguyu areba ku ruhande ati hari umuntu uje ahangaha, ndetse uwo muntu aravuga ngo wamwibiye umugabo we, ndetse kandi ngo uva mu kigo cyangwa se ugasinikinga cyangwa se ugacika ku ishuri ugasohokana n'uwo musore. Uyu uvuga ati njyewe njye nsohoka njya hehe se cika njya hehe? Hanyuma se uwo mugabo arimo kuvuga ninde? Hanyuma se amazina ye ninde? Uyu avuga ati Kidera. Ati njye wakubyaye, ati ndi mama wawe, ndetse ibyo ushobora gukora ndabizi, nibyo utashobora gukora ndakwinginze mbwira ukuri. None se hari umugabo murimo kubonana cyangwa se nyine murimo guhura n'ibiki? Uyu avuga ati mama abitekerezaho araceceka ati buretse gatoya. None se uwo mukobwa uje ahangaha ni agakobwa karekare k'igikara gafite ibisuko bibiri nyine bigiye inyuma bibiri inyuma. Uyu avuga ati mbese uramuzi umubyeyi? Mbese uramuzi? Uyu mukobwa ahita abimenya, ahita akamenya ati ni Jasimini, ni ka Jasimini. Ati Jasimini wakoze ibihagije wa gakobwa we. Ati mama hari umusore mushyashya wiga ku ishuri ryacu, rero uyu musore yaje aransaba ngo ngiye mubera inshuti, ndetse n'ibyo ngibyo gusa byanabaye. Ati rero ngiye kuntu byagenze, uwo musore nyine amaze igihe kinini cyane arimo kuntabara abantu banyuzura nyine aba bullies ku ishuri. None nyine kandi Jasimini ni umwe muri abo bantu banyuzura. Uwo mukobwa nibyo byamusajije. Umubyeyi avuga ati mbese muri make umaze igihe kinini cyane urimo kunyuzurwa hariya ku ishuri, hanyuma ntutume na mama wawe abimenya. Rero uyu mukobwa nyine ntabwo abashaka guhangayikisha mama, avuga ati mama njye meze neza cyane, meze neza. Ati reba amukoraho ati guverinoma cyangwa se leta yanyishyuriye ibintu ibyo aribyo byose bikenewe kugira ngo ikizamini cyanjye ngikore neza cyane, ngikore neza. Ati kandi nyuma y'amezi 3 agiye kuza nzaba meze neza kuko kira kigo nzaba nahavuye. Ngwino wicare mama, ngwino wicare. Uyu ngo ati ntabwo ndimo kubyumva mwana wanjye, sindimo kubyumva n'ibiki byose. Uyu ngo yaraza aramwicaza kugira ngo amuhumurize ati mama ibintu bizagenda neza. Uyu ngo yavuga ati ntabwo nigeze niyumvamo ko ntashobora kukurwanira mwana wanjye cyangwa se nyine tungo ngutabare. Amureba ati ibingibi ntabwo ari ikibazo cy'amezi 3 kugira ngo ibintu byose birangiye cyangwa se n'ibindi. Umwana avuga ati mama hoya humura rwose, ni abantu bibereyeho ahangaha. Amubwira ati mama reka mbimanaginge nyine ku ishuri basi bamfata uko bashaka, ariko nyine mu mezi 3 n'ubundi bizabibaye. Ibyo byarabaye. Sasa ahangaha ku ishuri abanyeshuri bari ahangaha mu ishuri. Wa musore Somadina nuko nguko yiziye ku ishuri nyibisanzwe yigendera ahangaha, akangaka kaba kamureba iyo kamubonye niba kumva karabaye umugore wako nyine tukaba kabikoreshwa n'ishyari cyane. Umusore yagiye kwicara hara ku ruhande kano kamwenyura bateresa urambona reka maze nanagende njye no kugira tunagire. Rero agenda agiye kureba uyu musore, yamugezeho avuga ati hayi Soma vipi? Uyu musore avuga ati wamvuye mu menyo koko koko wandetse nkiberaho mu mahoro cyane. Yavuga ati ups birapfuye nyine. Ati mbese ntabwo aka kanya wifuza ko girlfriend wawe aka kanya atubonana njye nawe turi kumwe? Uyu avuga ati rese iyo niyo mpamvu uri ahangaha? Ako kanya Kidera nuko nguko yiziye mu ishuri mu mahoro. Kano karamubona, umwana wanjye w'umukobwa Kidera ntabwo ameze nk'uko ubivuze, twebwe turabakeneye yego ndabizi. Ati rwose ndabizi neza cyane turabakeneye, nta muntu dufite aho kuturwanirira n'ibiki byose, rero turegene n'ibiki byose. Ati ni umwana wanjye ngomba kumurwanira n'ibiki byose. Karimyoza
karamukwena nyine nka kwa kundi mama we yamuvugiraga avugira umwana we. Babyeyi mujye muzana n'ababyeyi nyine bakarebe kugira ngo murebe uburyo umwana najya ku ishuri ise azaba yitwaye gute, kuko uyu mwana arimo gupresenta ishusho y'ababyeyi be nyine. Nubwo ndahari abanyeshuri barabiseka cyane. Uyu mukobwa Chidera ni nko kumunyuzura amukwena cyane. Chidera yagize umujinya ahita aza gukubita kamakanga uyu musore aramwitambika. Anase ushatse gukora iki? Ngwino urwane. Ati wagakenewe kanuka cyane cyangwa se umwana w'umukene unuka cyane muba no mu kimoteri, ndetse n'ubukene bukaba bugenda butemba mu maraso yanyu no mu misokoro. Abanyeshuri baraseka. Ati rero uyu mukobwa ntabwo ugomba kumwumva, ari Soma ntabwo ugomba kumwumva, urabizi. Ati ibi ngibi byose ashaka kubikora kugira ngo arivokinge buruse yewe ahangaha baguhereze nuko ari kosa rito cyane bakwirukanira ibyo ashaka, ndetse kandi ibyo ngibyo ntabwo ari byo ushaka. Uyu nguyu amwitegereza bati wenda kwiyamye mva mu menyo, byose ni amakosa yawe wagasorewe. Njye nakubwiye ko ntashaka kuba inshuti nawe, none reba ibyo umaze kunteza byose. Nari nakubwiye umukobwa Chidera avaho aragenda, ndetse uyu musore nawe amera nk'usebye akanka bati gaseka cyane. Noneho ukuntu aba ari n'akaguryi nyine, nta nubwo kaba kanazi n'uburyo gakontorera ibintu, kandi ngo uyu musore karamushaka. Ati none se aka kanya rwose umukobwa ateye indobo wa musore wambara maske kandi ngo karamushaka. Ati umbabarire Lover Boy, umbabarire rwose musore w'urukundo we. Umusore agenda amwigira, karaseka nyine kaba kumva abantu nk'aba ngaba bumva ko gutesha ikuzo n'icyo bahiro mu ruhame ari byo bintu biba bishimishije cyane. Uyu yaramwegereye. Ati buriya abantu b'abanyantege nkeya uburyo bwonyine berekanamo imbaraga zabo cyangwa se ko bakomeye ni ugutuma abandi biyumva nkaho nta gaciro bafite. Bya bindi nyine tujya tuvuga nko kuri WhatsApp, abantu tujya tuganira barabizi. Mu ntambara y'ubwibone abanyantege nkeya nibo batsinda nyine, cyangwa se ibigwari nibyo byumva byatsinze. Ati kandi ibyo ngibyo babikora abo banyantege nkeya kugira ngo bahaze irari ryabo cyangwa se ubwibone bwabo. Ati wa mukobwa ni wo muntu w'umunyantege nkeya kurusha abandi, w'ikigoryi kurusha abandi, ndetse nanone n'umuntu wirebaho wikunda kurusha abandi ahangaha muri iki kigo cyacu. Abanyeshuri barumirwa cyane. Ati umuryango wawe ukwiriye cyangwa se ugomba kuza gusaba imbabazi kino kigo kukuba warazanye umwana w'ikigo ry'ahangaha cyangwa se udafite n'uburere muri iki kigo. Umuryango wawe uzabwira uze gusaba imbabazi kukuba urakagurya cyane cyangwa se barakuzanye ahangaha. Nawe aramubwira. Ati wakaginga umusore acaho aragenda, nawe baramusebeje tu. Ati ni nose basigara nawe barimo kumuseka. Umukobwa baramuseka cyane, nawe abura uko yifata. Ati subira muri rihabu, niko abanyeshuri barimo kuvuga. Ati Jasmine ashobora gusubira muri agomba mbese bitewe kuno kifata ubusanga twaranyweye n'ibiyobyabwenge n'ibiki byose, kumbe kigeze no kujya muri. Ati baragaseka cyane. Bati subira muri rihabu, agakobwa we kaza kwicara ahangaha gasebye cyane. Ujye undebera rero nyine tu babantu nyine baba nta n'ikintu kiba kiri mu mutwe wabo, karamwara cyane. Abanyeshuri batangira kukavugaho. Uyu mukobwa Chidera yasohotse ahangaha. Soma aza amwirza bati Chidera vipi araza ageze ahangaha. Urambwira se Chidera ndagira ngo nyumve. N'abanyeshuri batangira guhurira, muze murebe. Ajya kumubwira ndakwiyamye, ntabwo ushobora kuva mu mbago z'iki kigo aka kanya, ndetse inzego niziramuka zibivumbuye ko wasohotse ahangaha uraba mu byago bikomeye cyane. Uyu nguyu avuga ati ndetse n'ukubera icyo utigeze umbwira ko Jasmine wamusabye nyine cyangwa se wamusabye ko muteretana. Ati uriya mukobwa yateresinze iwacu mu rugo, arangije araza abwira mama wanjye ko namwibye umukunzi we, ndetse ngo ncika ikigo nsohokanye n'umukunzi we. Uyu avuga ati holy Jesus ari uyu musore. Ati yagize ate? Uyu nguyu avuga ati mama wanjye ntabwo yigeze abyakira. Ati yaraye arimo kujirira ijoro ryose kubera wowe, ari kubimushinja. Ati ibyo byose bikurikirwa nuko kari agakobwa ka Jasmine kaje ahangaha mu ishuri agatangira kumokinga cyangwa se gukwena mama wanjye imbere y'abanyeshuri bose. Uyu musore avuga ati ndagira ngo unyumve Chidera. Ati aka kanya ngusabye imbabazi cyane. Ati Chidera ngenda gukunda cyane. Ati yego rwose niko bimeze. Umukobwa aratunguka. Ati reka twibagirwe bino bintu bya Jasmine. Ati reka basi reka bino byose tubikira ku ruhande.
God ati njyewe ibi ngibi ni njyewe hagati yanjye nawe nitwe turi kumwe Cyizere ndakwinginze. Uyu mukobwa amubwira ati wa musore ndakwinginze ntuzigire wongera kuvuga ibyo bintu by'amangambure imbere yanjye, njye ntabwo nifuza ibyago ndakwiyamye. Kandi uyu musore bamera nk'abamukatiye areruye aravuga ati niwe nakunze ati ariko ntuzambwire ibyo bintu sha ntukabimbwire cyane. Umusore abuze uko abigenza, umukobwa nawe yirebera ku ruhande amuciye amazi. Umusore nyagasani, uyu musore yaravuze ati n'ubundi habe hahiye. Umusore akuramo maske, bano bamureba ati oh my God, baratungurwa cyane ati uriya ni igikomangoma cy'ubwoko bwacu cyangwa se cya klani yacu. Ati urani Somadina igikomangoma ndamuzi. Baba muzi nyine ati yego ndamuzi, uriya niwe, n'abatamuzi baramumenya. Uyu mukobwa nawe nyine ahita amwitegereza avuga ati Cyidera ndakwinginze amufata ukuboko. Bano nabo baturutse kurande ati Cyidera ndagukunda cyane. Bano nabo baratungurwa cyane ati Cyidera reka bino bintu bya Jasmine tubishyire ku ruhande okay. Ati ni wowe nshaka ndetse ndi mu rukundo nawe Cyidera. Ati abanyeshuri barumirwa cyane ati bano nabo baratungurwa cyane. Uyu mukobwa nawe abura uko yakwiye ati ni wa muntu umwe rukumbi mwiza nigeze mbona ahangaha muri iki kigo. Ati kandi Cyidera ndagushaka cyane mbabarira. Ari inginga. Uyu mukobwa nawe amwitegereza cyane abura n'ukuntu yabivuga, aramwirekuza areba abanyeshuri nyine afite n'amasoni menshi acaho aragenda. Uyu ndebera uyu musore maske ayikuyemo yitegereza abona avuga ati mana we mbega mukurikira ariko mukurikira bamwoshya kurikira ariko iyo umukobwa agiye uramukurikira. Uyu musore yabitekerejeho kumbe ni Bogari ni Bogari aravuga ati shareka nkurikire nubwo ndi igikomangoma. Bano basigara bumiwe cyane babivuga ati uriya niwe. Abarimu nabo birabacanga yewe kumbe. Uyu musore yatashe mu rugo yakoze amabara none nta nubwo yakuyemo maske byibura yabonye umukobwa wa nyawe kuko yayikuyemo akoreshejwe n'amarangamutima. Ari ahangaha uyu mubyeyi bamaze kumenyerana nuko nguko yaje aramwitegereza cyane ati mwana wanjye ese ni ikihe kibazo gihari? Uyamureba aruhutse umutima cyane ati hari ikintu cyabaye ku kigo cyacu uyu munsi. Ati impamvu papa yanyohereje kwa kiriya kigo yangiritse kubera utuntu tw'udukobwa turi haratunyuzura. Uyu mubyeyi avuga ati oya urimo kuvuga mu mvugo ya Genizi y'iyi minsi ntabwo ndimo kubasha kubisobanukirwa nyine. None sara kwa kiriya kigo barimo kukunyuzura? Ati oya ati none se nishobora kunyuzura igikomangoma cy'ubwoko bwacu cyangwa se cya klani yacu nyine. Uyamureba araseka cyane aruhutse umutima. Umubyeyi akomeza kumwitegereza ati buriya hari abantu bashobora kunyuzurwa. Ati ntugire ikibazo ngemeze neza. Ati papa wanjye ari buze gutengurwa cyane araba disappointed nyine. Umubyeyi avuga ati ariko ntabwo nari numva n'ubundi ikibazo gihari. Nese ikibazo gihari ni ikihe? Nese no kubera iki papa ari buze gutengurwa cyane? Ako kanya uyu musore agiye kugira icyo yavuga agatelefone ko uyu mubyeyi karasonye. Ati itaba telefone yawe. Uyu mubyeyi inkuru ntibayimubwira y'uburyo ibintu byose bimeze. Uyu mubyeyi yahise afata kano gatelefone avuga ati ni umuturanyi wanjye. Ayitaba arimo kwitata ati yamwitabe n'ubundi mwitabe rwose ari igikomangoma. Uyu nguyu ahita ashyira ku gutwi ati haro. Umuhamagara amubwira ati Mamidera ati umukobwa wawe amaze igihe kinini cyane arimo kurira cyane ntabwo nzi ikintu nakora ndetse rwose pe kandi tumaze igihe kinini cyane turimo kumwumva ari kurira cyane. Ati hey umwana wanjye nese ameze neza? Uyu musore amwitegereza ati hey umwana wanjye. Uyu avuga ati nese nibiki bibaye? Ati ntabwo mbizi. Ati ntabwo nzi ikibazo umwana wanjye w'umukobwa agize. Ati kandi aka kanya bumaze kwira cyane. Ati none se ndakora iki? Ubwo ni mu masaha ya nijoro nyine yarayahangase nkora iki? Uyu ngo yavuga ati reka nze nguherekeze. Uyu avuga ati nese urishobora neza cyane ko papa we ari buze kubikunda. Uyu avuga ati oya ntugire ikibazo byo wibihangayikira cyane. Sasa uyu musore agiye guherekeza uyu mubyeyi ntabwo azi ko umwana we ari Cyidera. Umwe nyine byabaye hariya uko byagenze ku ishuri ntabwo azi ko ari we. Uyu musore agiye kumuherekeza bajyane cyangwa se bagirane iwabo. Rero ni mu masaha ya nijoro. Uyu mukobwa Cyidera arimo kurira cyane ahangaha ndetse arimo kurira. Uyu mubyeyi we nuko nguko yaje igitaraganya bigaragara ko
bahise bahagera. Ati Kidera, nese ni cyo kibazo gihari, none se nukubera icyo urimo kurira? Ati reba, nirutse ijoro ryose nturuka kuri Palace kugira ngo nze kukureba. Umubyeyi aritobora atazi ko aritoboye. Ati Mami God bless arampamagaye aka kanya irimo kuvuga ngo urimo kurira ijoro ryose, none se nibiki bijya mbere? Uyu mukobwa aratungurwa cyane avuga ati buretse gatoya, none se wari urimo gukora iki kuri Palace? Warimo gukora iki ku ngoro y'umwami? Uyavuga ati Kidera, ati kubera iki? Ako kanya hari uwafunguye umuryango. Uyu mubyeyi aratungurwa cyane, ndetse uyu mukobwa mu gukubita amaso n'umukobwa nawe ahita amukubita amaso avuga ati Kidera, barabonana nyagasani uzundebere. Umubyeyi nawe atunguye cyane kumva igikomangoma gihamagaye umukobwa Kidera, araza mwicara iruhande. Umukobwa nawe aratungurwa cyane avuga ati rase igikomangoma cyaba kiri gukora icyahanga. Avuga ati uje avuga ati nari mbizi ko ari ijwi ryawe numvise ahanga, ubwo nari ntegerereje mama wawe hariya hanze. Vipi ati nari natekereje ko ntazigera nongera kukubona. Iyi ndishye none se Kidera kubera iki urimo kurira rero? Ujye undebera. Umukobwa avuga ati buretse gatoya, none se mama wanje uramuzi? Amureba. None se ukora ibwami? Uyu ngavuga ati Kidera, nese nibiki bijya mbere? Bose uko ari batatu baracanganyikiwe cyane. Uyu musore acanganyikiwe no kuba asanze uyu mukobwa mama we ari umukozi w'iwabo nyine. Umubyeyi nawe atungurwa no gusanga abangaba baziranye. Umukobwa Kidera nawe agatungurwa no gusanga igikomangoma kiziranye n'uyu mubyeyi. Nese kuki urimo kurira? Hari habuze gato ngo ome heart attack cyangwa se high blood pressure? Nibiki bihari? Nibiki bijya mbere wa mukobwa we? Umukobwa nawe yitegereza igikomangoma birabacanga. Ikiranze nibyo ngibyo wa mukobwa we. None se mwembi uko muri babiri muri inshuti birabacanga cyane. Ujye ndebera. Uyavuga ati mama, ibintu byose nzabigusobanurira ejo. Oke? Atari ku ikintu nkeneye none hano ko usubira kuri Palace ugasubira ibwami, ndetse ejo mu gitondo cya kare nzagaruka nje gutora uniform yanjye n'amakayi kugira ngo njye ku ishuri. Uyavuga ati mbese muri make yaravuze ngo nsubire ibwami? Ati cyane rwose niko bimeze. Ati hanyuma usigara ahangaha uri kumwe n'umukobwa wanjye. Uyavuga ati ndagira ngo nyizere ibintu byose bizagenda neza cyangwa se biri buze kugenda neza. Umubyeyi avuga ati Kidera nibiki bijya mbere ahangaha? Uyu mukobwa nawe uko abivuga avuga ati mama nyine afite n'akantu k'ipfunwe. Mama ntugire ikibazo, nyine ibintu byose bizagenda neza, biri buze kugenda neza, we nyizera gusa. Umubyeyi biramucanga. Umubyeyi ngo agende ajya ibwami asigane uyu igikomangoma ndetse n'uyu mukobwa Kidera hano ahangaha mu rugo barimo kuganira cyane, hanyuma ibindi azabimenya ejo uko bizaba byagenze byose. Reba hano hasi ukande ku ibuto ya like niba aka gace ka kabiri ugakunze, aka gatatu gakurikiyeho tukazakarebana neza cyane, kandi no kuri subscribe kugira ngo ningashyiraho nyine uzahita ukabona bitakugoye. Amazina yanjye nitwa Ancestor Inyase, ntabwo ndi intungane, nta nubwo nigeze mvuga ko ndiyo. Babafite babyumva, urukundo mbakunda ni nkihwa, mbafite ku mutima cyane, ubwo ntituzabone mu gakurikiyeho nyine.